mihanda tuyigarutse kuri uyu munsi wo kwa kabi ngo Briyango bimeze bite gye rwose ubutuvugana ndishimye ku ruhande rumwe ariko no kurundi ruhande nago nishimye kandi mbona hano hari ukuntu hasi byari bimeze urambaza iki ko ngemba nariye mayoneze ejo ninza cyakurya kinyuma reka mugabanye kubeshya abasore binyuze mu mafoto ngewe narumiwe ese ubu ngukora bwombo tutayikora se narubwo ari ibanga tutayikora kiri impamvu tuvanga va we birakureba narakomeza inkuru mbafitiye Mbega ibintu byatunguye benshi ubundi wacu I Rwanda iyi mubyeyi ibarutse tugira tuti iyi nkuru benshi mushobora kuba mutarayimenye ni gute rero iteye aba n'abana 9 bavukiye icyarimwe bakabaho kuru n'umwaka warushize duri ko bavutse ku itariki ya 5 Gicurasi 2021 I Casablanca muri Maroc ari naho bakomeje gukurikiranirwa wakwibaza ngo niye mpamvu ngarutse kuri aba bana baciye agahigo k'abana b'imanga benshi bavukiye rimwe kuri uyu munsi nibwo bageze ku kibuga cy'indege cya Bamako muri Mali saa 8 z'ijoro zo kuri uru rukerera rwo kuri uyu munsi wo kwa kabiri bari kumwe n'ababyeyi babo bakirwa na Minisitiri w'ubuzima Djeminatu Sangari Abo bana ni abakobwa 5 bitwa Kadidia, Fatuma, Hawa, Adamana, Umu naho abahungu ni 4 Muhammad wa 6, Omar, El Hadj na Ba. Umwe impamvu yitiriwe umwami wa Maroc Muhammad wa 6 nuko yatanze ubufasha mu kwita kuri aba bana mbere na nyuma yuko bavutse bafite gusa ibyumweru 30 nkuko Minisitiri w'ubuzima mu gihugu cya Mali yabitangaje igihe bavukaga ubundi busanzwe umugore atwite igihe cy'ibyumweru 40 Halima Sisi wari ubatwite icyo gihe afite imyaka 25 kuri ubu agize abana 10 n'imbyaro yatunguye abaganga kuko bari biteze abana 7 gusa mbere ya Halima uyu muhigo w'abana benshi bavukira imwe bakabaho wari ufitwe n'umunyamerika kazi Nadia Suleiman dore ko mu 2009 yabyaye abahungu 6 n'abakobwa 2 kuko bivugwa na Guinness World Records aba bana we yari yabatwise hakoreshejwe ubuhanga bwa IVF aho we yabyayi abaswe hano muri iki gihugu cyacu nahandi nasanze serivisi nziza zijyanye n'ibikoresho byiza kandi bigezweho yaba mu gufata amafoto amashusho graphic design ndetse n'abakoresha drone usibye muri Innostar Studio Reka rero mitengaruka kuri ya nkuru yacu mana we kuri iyi mihanda ubundi mbere yangana guko nyuma aza kubuyo ko wahindutse warahindutse ndeba ukuntu mbivuga yitwa Aggy Nkurunziza numwe mu bafite imiterere ikurura benshi ku mbuga nkoranyambaga uyu munyamideri ukurikirwa n'abatari bake ku rubuga rwa Instagram dore ko nakomoka no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda reka mvuge ngo yatunguye benshi ese ubundi umukundira iki mukundira bams afite bams mu butumwa buherekejwe n'amafoto biragaragara ko kuri we yagize gutya ashyira hanze iyi foto maze ati ndatwite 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 we ndumva nishimiye guhura n'uyu mwana muto w'igice cyanjye n'igice cy'uwo nkunda bitangaje n'ubutumwa bwashimishije abamukurikira ku rubuga rwa Instagram
ari narwo akoresha cyane bamwe bati banda munini bari hemba gutambe ubu gakiri inyota nago mwishye ahita gahuma ngo wizira gimana surange bashaka kuyijana mu kuzimu nande se birabi mwanda bifite bego gutwe nibo gutwe ufite ana menye mfite gameze guca iga data ambi ndi sura manu nambe afi kuri kwibana bataka kunyica bade Nibyiriwe kuri imihanda kuri uyu munsi wo kuwa kabiri eregani na na hagatose mwibutse kureba episode iyayo ya kabiri yamaze kugera hanze ni munyarukire hagataho kandi nanone mba namanukanye na Inostar Studio ku bindi bisobanuro amagara cyangwa katwandikira kuri WhatsApp 0790182226 ushobora gucisha ubutumwa bwawe kuri website yacu ariyo www.inostarstudio.com kandi tubafitiye promosiyo muri iyi minsi mikuru mwicikwa nyaboneka twabagabanyirije 20% ese muribuka ko amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus reka dukomeze dukora subscribe uwo munsi like share na comment no ku munsi wejo